ndahera ku bakinnyi nakita ngo ni bashyashya cyangwa baravanze bose, harimo Tambwe Maguruwari. Uwo ni umukinnyi w'umurundi wasinye ejo bundi, bari biteze ko ni umukinnyi mu kibuga hagati, bari biteze ko uyu munsi ngo nibwo yari kujya mu myitozo ejo, nakwiye kujya mu Rwanda ejo, ariko kubera ubushake afite yageze kuwa kangahe kuwa gatandatu nijoro. Undi mukinnyi uriza gusubukura imyitozo wari ufite n'amasezerano ni Ndayishimiye Richard, ni umurundi nawe. Mvuga ngo abarundi muno mwaka mu ikipe ya Sport bazagaragaramo ari benshi, Irimana Abedaje, Ismail Pichakaza, urumva n'abakinnyi hafi 7-6 b'abarundi. Umukinnyi wa gatatu bamwita Bagayogo, ni umukinnyi w'umuhanga ufite amacenga menshi, amashoti yakure cyane. Haro bita Patient ndi kuryayo, uwo ni umurundi wagaragaye muri sezo agoboka Rayon Sport muri retour, niyo munyezamu muri Sport ifite rukumbi. Haro bita Rushema Chris, ni umukinnyi wakiniye Mukura ino sezi irangiye. Undi ni Ishimwe Fisto, ni umukinnyi wagaragaye muri mikino yagaragaye yabera kuri tapi rouge Inyamirambo, yagaragaye neza za mu rwego rwe, ajya akomeze kwa fitness, azagurukira muri Sport urwego ruze ko rushimishije. Bakina ngundira abarabu bahuriye mu gihugu kimwe, bashyira hamwe ibaze kugira ngo abakinnyi bahore muri equipe, ntago nta numurasinya kimwe neza. Uyu munsi ngo ribuze gukina bari meze nkaho bari kugira ngo bare urwego rwabo, ariko bakiva mu nzove na uri butwarwe n'imodokari itari ya perezida. Baravuga ko hari amakipe ari kunuganuga, arabateye hafi mu nzove, bavuga ati mwibeshye gato wagaragaje urwego arakatira ahandi hantu. Amakuru abayobozi ba Sport bamaze kuyamenya yuko bakimara gukora umwitozo nta n'umwe utsimbuye ikirenge imodoka ya perezida vewiti y'umukara, bahita bashyira bati myamuneka mwigiremo hano tugende. Uruganda rwa Skol n'abayobozi barwo barukuriye bari bwakira Sport mu nzove, babereka abakinnyi bashyashya nyine by'umujyi w'agateganyo kuko Sport igihe Rio Day. Ati abakinnyi twaguze n'aba ngaba babasuhuze, babaye ikaze mu nzove, bababwira ngo uyu munsi ubuyobozi bwa Skol burahereza igifurumba. Ni igifurumba bara amafaranga menshi. Mu nzove hari bahashiri butangwe n'abayobozi ba Skol, bababwira ngo abayobozi ba Sport umujyo murimo gusinyisha mwakire nyamuneka, natwe tugiriwe dushyiraho. Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze wowe tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Nizere ko aho uri wowe ukunda ukanabana natwe kuri Big Man Rwanda umeze neza. Niba utameze neza rero jya wizera Imana usenge. Uyu munsi biranga ubuzima buranga uyu munsi, ariko ejo biba bishoboka ko bikunda. Uyu munsi rero twagarutse kuri Big Man Rwanda nyuma yo kuzuza abasubscribers 1000. Akamwenyu ni kose akamwenyu ni kose, mukomeze musupporting Big Man Rwanda. Nuwanyu kandi mumukunde, nikakunda kubabwira ngo hari umuntu ukunda kuvuga ngo nkundishe abantu. Gahunda rero niko uko zimeze, no gukunda ugakundisha abantu, bankundisha abantu. Biga bimeze bite? Ngiye ndashima Imana, ndashima n'abantu badukunda, kuko buriya mu buzima ibintu tubikora kubera abantu, kuko ntago ari ikintu wava ngo ari iminsi ibiri wenyine uzakomeza ukore. Ndashimira rero buri mwese wagize support kuri no channel, nimara kwifunga mbaga bidashoboka, ako kubera abantu dukorera abantu. Hari abadukunda niba bivuge, hari abatabitubwira kandi hari uburyo bakabitubwiyemo, izo nomero ziba ziriho. Ako shima wowe wabidukunze bakora subscribe, nkabangeze aba subscribe 1000 barenga mu minsi mike bride, mu minsi mike nanjye byanungura nkavuga ngo ese kuki bano abantu bankunze, reka nkora ibintu birenze kugira ngo mukomeze kunkunda kandi munkundishe n'abandi. Ndabakunda cyane, n'ubundi nakagaruka mba ndivuga ngo amakuru ya Sport, ariko n'ubundi mera mu rugo mvuga ngo ujya gutebereza arabwibanza ni muri Sport amakuru ameze gute, ese kiri kuvuga niki, kugira ngo mubashe kumenya ngo ari Sport yacu amakuru yimo nayahe, ko tubashe gusangira kandi update zihari muzimenye kandi muzimenyere kugiye. N'ubundi ni wa mujyi wa Sport ndimo nanjye mbasuhuza, ariko mbazaze bute twarenga twinjira mu mwandiko. Wowe muri no minsi umeze gute? Abanyarwanda bimara gukunda gute? Yemeze neza, ariko bakomeze banyere ku rukundo. Nyamuneka dore ejo ntitwakoze igikoresho cyari cyagize ikibazo. Buna kamera rero, kamera isa n'isa yagutenguha, ugasanga ibyo wari witeze biranze. Ni bagukunde burya abanyarwanda, hari abanyapfa abandi cyo dufashanya, icyo nagufasha hari undi urenzeho, icyo nashoboye hari wagishobora, ariko ngiye ndibuze gukanda akanyenyeri mu Yo yabareyo, nanjye ndi umureyo, bigwa umuvandimwe rwose. Nanjye ndi umureyo, abareyo bakunda kuri Big Man Rwanda banyere ku rukundo. Niba ugize ikibazo aricyo nakora nagikora, nanjye je ndakamfasha. So turakoze rero n'ubundi tukadunje mu mwandiko. Yego, kwinjira muri Sport yacu ni biki biri kuvugwa, ese aka kanya ni biki bihari,
hari amaze iminsi iri muri transferi ariko uyu munsi hari n'ibindi biri guteganywa, hari ibindi biri kuvugwa. Ndagira ngo tubive mu zindi muzingo tubwira abakunzi ba siporo ngo hari iki, nyamuneka mwitega iki, mushonje muhishiwe iki. Uyu munsi rero n'ubundi siporo ni muri wa mujyo wayo igira udushya cyangwa itegura ibintu byayo. Uyu munsi mu Nzove saa 9:30 nibwo umukozi wayo wese ufite amasezerano cyangwa uteganywa kuyahabwa ari bwitabira akazi. Saa 9 mu Nzove nibwo rero siporo iri busubukura imyitozo. Hari ibintu biteganyijwe byinshi, hari abakinnyi bashyashya bari bugaragara mu myitozo, hari abongeye amasezerano, hari abari bayafite. Abo bose uyu munsi saa 9:30 basabwe kuba bari mu Nzove bagatangira sezo 2025-2026 akazi basinyiye. Niko navuga by the way, bo batangiye akazi. Hari abakinnyi rero ku rutonde bahari, sindi burangize rwose, ariko ngiye kubacira amwe mu mazina y'abakinnyi muri bubone mu myitozo mu Nzove baraba bahari, kugira ngo ese n'aba bakunzi babo n'ababakunda ni iki muri buze kuba mwiteze abo baza kuba basubukura imyitozo. Ndahera ku bakinnyi nakita ngo ni bashyashya cyangwa baravanze bose. Harimo Tambwe Maguruwari, uwo ni umukinnyi w'umurundi wasinye ejo bundi. Bari biteze ko ni umukinnyi mu kibuga hagati, bari biteze ko uyu munsi ngo nibwo yari kujya mu myitozo ejo, nakwiye kujya mu Rwanda ejo, ariko kubera ubushake afite yageze kuwa kangahe kuwa gatandatu nijoro nibwo ageze mu Rwanda. Uwo ni umukinnyi umwe muri bakinnyi bari buze ko basubukura imyitozo mu Rwanda nako muri siporo. Undi mukinnyi uri buze gusubukura imyitozo ufite n'amasezerano ni Ndayishimiye Richard, ni umurundi nawe. Mvuga ngo abarundi muno mwaka mu ikipe ya siporo bazagaragaramo ari benshi ku buryo bataba bari munsi y'abakinnyi 5. Niba biramuruza bigira Imana Abedaje, Ismail Pichakaza, urumva abakinnyi 7-6 b'abarundi araba ari ibintu byiza. Ni abakinnyi bashyira hamwe, iyo batahirije umugozi umwe ikipe ibona umusaruro. Reka tubyiteye ko bazaba ari abakinnyi kandi tuzi ko batanga umusaruro. Umukinnyi wa gatatu bamwita Bagayogo, ni umukinnyi w'umuhanga ufite amacenga menshi, amashoti yakure cyane. Abakinnyi abafana ba siporo cyangwa abakunzi ba siporo baramukunze, yageze igihe aza kuzamura urwego, ariko muri turu yaje yarasubiye inyuma. Twe tumuzi ku mashoti ari kadire, Imana yakoraga ishoti bro rikajya mu izamu cyabaga ari igitego, ariko nibaze ko ajya kuzamura urwego rwe, akazamura imyitozo, akazonya akadushimisha. Twaramwishimiye, tumukanda akanyenyeri, yarabibonye n'uburyo asabwa no kugira ngo azamure urwego rwe, imyitozo ngiye kuzamuka. So n'umwe nawe n'umwe mu bari bagaragare mu Nzove. Haro bita Patient ndi kuryayo, uwo ni umurundi wagaragaye muri sezo agoboka siporo muri returu, niyo munyezamu muri siporo ifite rukumbi. Nyuma bamaze gutandukana n'uriya munya Senegal amaze kwanga, uyu murundi yabashije kugaragara afasha siporo nubwo byaje kwanga, ariko umusanzu we yarawutanze kandi yaperforminze neza. Uwo nawe n'umwe muri bari busubukura imyitozo mu Nzove. Hari ubita Rushema Chris, ni umukinnyi wakiniye Mukura ino sezi irangiye, ni umudefenseur siporo yaguze ufite amasezerano n'imyaka 2 muri siporo, ari umukinnyi wayo. Ni umukinnyi mwiza, yagaragaje urwego rweza muri Mukura. Abare siporo iramubenguka ivuga ngo nyamuneka ibintu wakoreye muri Mukura tuguhaye umwanya n'abanyasenegale nimwakora akantu. Uwo nawe n'umwe muri buze kugaragara mu Nzove. Undi ni Ishimwe Fisto, ni umukinnyi wagaragaye muri mikino, yagaragaye yabera kuri tapi rouge i Nyamirambo, yagaragaye neza azamura urwego rwe, ajya akomeze kuba fitness, azagurukira muri siporo, urwego ruze ko rushimishije. Hari undi mukinnyi nawe wasinye w'umurundi, nyamuneka navuze bake ubwo abarundi nago zari munsi y'8. Noneho ubwo ikipe igiye kwibereye y'abarundi. Hari Prince Musore kina kuri 3, ejo wenda sinye imyaka 2 muri siporo, nawe ni umurundi. Ndahamya neza yuko uyu mukinnyi abaramushidikanyaho ngo mwaguze umukinnyi ngo uzaba flop, ariko nzi neza ko abamuzi akina muri Musongati. Ni umukinnyi w'umuhanga cyane. Hari perezida wa siporo yagiye abaza abantu bari mu Burundi, bamubwira parcours y'umukinnyi, bamubwira uburyo performinga, bagaragaza neza ko uyu mukinnyi ni muto kandi agira ishyaka, kandi yabashije gukina imikino yose myinshi, yabashije gukinwa muri iyo kipe ya Musongati. Nibaza ko azagaragaza urwego rwe rero mu gihe cyose azaba azamuye urwego cyangwa abonye competition nziza muri siporo, yatanga umusaruro. Hari undi mukinnyi bita Rukundo Paplay. Rukundo Paplay nawe n'umukinnyi, nawe n'umurundi. Nyamuneka numva ubwo nabwiye abareye ko abakinnyi babo n'umubare hejuru cyane, niba ari munsi y'10. None agashya gahari nuko Rukundo Paplay yarangije returu mu bakinnyi badufashije, we na Biramahire Abedi bro. Abakinnyi baraperforminze neza, baritanze, ariko aza kugira akabazo k'imvune mu mikino ya nyuma, ntiyagaragara, hazamo amakarita y'imihondo, hazamo imvune, ariko
ni umukinnyi ugaragaza urwego rwe ko ruri hejuru, aho agiye kubona umutoza ukina tactique, umutoza w'umuhanga, mvuga ngo urwego rwe n'ubundi tuzarwitega ari rwiza, aho mu Nzove nawe uyu munsi ari busubukura imyitozo. Hari undi mukinnyi bita Tony Kidondo, uwo mwana muramuzi, yagaragaye muri ya mikino twagiyemo hariya kuri tapi rouge, bamukinnyi bavuze wazamukiyemo hariya, aba ni abakinnyi bose nawe bavuga ko ari umurundi ariko ufite ubwenegihugu bw'abakongomani. Maze kuvugana abarundi 8, hari abatarasinya bagera kuri 3. uze kunyumva neza ko aba bakinnyi barimo kabagore mu kibuga barazacu wambaye. Kandi burya ngo abantu abahashye bafite courage nyinshi kugira ngo batange umusaruro. Urumva rero narindi mu kiganiro ndaje nkuvugisha. Urumva naho nakubwiraga ngo niba aba barundi bagaragaye muri siporo ari abarundi bashyiramo tuzi ko batereza umugozi umwe barwanisha n'abanyabasenegal twabonye muri siporo baganaga bafashanya nuko umunyezamu babashe kubatenguha bagashingwa ko ari imikino igiye gurisha cya kuregeza, ariko tuzi neza ko ikipe irimo abakinnyi barenze 3 bo mu gihugu kimwe babasha gushyira hamwe, iyo byakunze batanga umusaruro. Reka tutegere ko abarundi bazashyira hamwe bagaha umusaruro siporo, ko tuzi neza abandi bajya baca muri siporo ba Cedric, ba Makenzi, ba Fuadi n'abandi batandukanye, n'abakinnyi bataza umusaruro. Abo banuzungu wagiye bamwita Karebu, n'abakinnyi bagiye baduhira, twibaza ko n'abangaba mu gihe bamaze gusinya bari mu ikipe nk'uko ari mwiza bazatanga umusaruro. Hari abandi bakinnyi bari kubuze gutigisa mu Nzove, b'Abanyamaroke, harimo nako b'Abanyanigeria n'Umunyatuniziya. Sorry gature nibeshyeho, hari Umunyanigeria n'Umunyatuniziya. Hari Mohamed Shaliwa, Mohamed ngo Shaliwa, urumva n'umukinnyi baje bashidikanyaho bavuga ngo ko afite urwego rwe kubagaragara nta mwuka afite wa fitness, ariko uje bagaragaye mu myitozo muri gym bagaragara bari gukora ubwabo. Uwo Munyanigeria n'uyu Munyatuniziya bose bahuza bakina ngundira abarabu, bahuriye mu gihugu kimwe bashyira hamwe. Ibaze kugira ngo abakinnyi bahore muri equipe nta numwe urasinya kimwe neza. Uyu munsi ngo ribuze gukina bari meze nkaho bari kugira ngo barebe urwego rwabo, ariko bakiva mu Nzove na uri butwarwe n'imodokari itari ya perezida. Baravuga ko hari amakipe ari kunuganuga arabateye hafi mu Nzove, bavuga ati mwibeshye gato wagaragaje urwego arakatira ahandi hantu. Amakuru abayobozi ba Rayon bamaze kuyamenya yuko bakimara gukora umwitozo nta n'umwe utsimbuye ikirenge imodoka ya perezida V8 y'umukara, bahita bashyira bati myamuneka mwigiremo hano tugende tubiganire ibyo twahurijeho tubishyire mu masezerano ubundi dutangire akazi. Ubwo rero twabwiraga abakinnyi bari buze kuba bari mu myitozo uko baza kuba bameze bose, twamenye utonde byo ko hafi 16 n'abandi bazamuwe mu academy. Ikipe iraba yuzuye baza gukina deka, ahari amakipe 2 bagaragaza urwego rw'abakinnyi n'uruhe. Ese abashidikanywaho twazamura urwego rwabo gute? Ese abangaba baje muri teste tubabonye gute? Kuri twavuga dufatane basinye kuko buri mukinnyi wavuye mu kibuga n'amasezerano gufitiye isa wamubura cyane rwose. Abandi babarekereje barekeye uyu mukinnyi nagaragara neza baformisiye, twakora iki? Papa zivuze ubuhuha baje gucunga neza, nyamuneka mutaturiza ntarabategeye baza mu Rwanda. Uyu Munyanigeria yaraje, uyu Munyatuniziya araza, Kofi ya Siporo mudufashe nyamuneka mutaza kudutera agahinda mukaturiza we kunangira muturiza we twajyahe. So rero amakuru ahari ni menshi, tuza kuvuga ngo mu gihe cyose Rayon Sports kwitegura kujya mu marushanwa ya Confederation Cup, ese irajyana iki? Kuri twe kubona ngo urutonde rw'abakinnyi bamaze kugaragara hano 30% twagiramo icyizere, ariko dukeneye umwataka mu gihe Faringa yatarakira baza mu kwezi kwa cyenda bazagaruka mu kibuga, yatangiye gym ubu ngubu. Ese mu gihe atagaruka mu kibuga ninde uri buze kubavundereza mu izamu rya Rayon Sports tuvuga ngo turashaka ibitego kandi kimwe kibura cyakabiri kikajyamo? Bayobozi mwagura neza, mediane nziza, abawinga beza, mwongeye amasezerano abakinnyi ni byiza, ariko muze kutubabarira mube maso kuvuga ngo tukeneye wa mwata kwagurutsa abareyo imitima itaturiye ni ukenewe. Cyo mu kireba rero tuvuga ngo turabizeye ko mwatweretse ko muhari, mwatweretse yuko hari icyo mwakora mu gihe twamaze kubona ko imitima ituriye,
turi kwibaza byinshi aka kanya rero tuvuga ngo n'ubundi tubitezeho byinshi kandi byiza. Umutoza waje wungirije nawe ari mu biganiro na siporo, ntago barajya ku musozo ngo hari utuntu batari bari kunegosiyaho hari hagati y'imodokari, inzu, ahazaba konti zakoreramo. Nyuma y'uko uyu munsi hari abakinnyi n'abari businye n'uyu mutoza akaba navuga ko ari buze gusinya. Twabyibaza ngo mu gihe atangije imyitozo kandi adusenga igihe gito ngo imyitozo mu gisubukuwe Rayon Sports yatanga urutonde rw'abakinnyi bazahagarara mu matsinda mu marushanwa. Barasabwa urutonde. Iratanga bande staff izabihagaze izari kumwe nabo nabahe kugira ngo buri umwe wese aze kumenya ngo Rayon Sports iri kumwe nande muri no saison ya 2025-2026. Andi makuru ahari navuga ngo atanga ihumure. Uruganda rwa Skol rwarababwiye ngo mu gihe mubonye umukinnyi w'igikura nkota muduhereze icyo asabwa ngo tumubagurire. Nibigera ku itariki 30 nawe mutweretse turabaha amafaranga muzamumwigurire. Aka kanya rero uruganda rwa Skol n'abayobozi barwo barukuriye bari bwakire Sport mu Nzove babereka abakinnyi bashyashya nyine by'umujyi agateganyo kuko Sport igihe Rayon Day. Ati abakinnyi twaguze n'abangaba babasuhuze babayikaze mu Nzove bababwira ngo uyu munsi ubuyobozi bwa Skol burahereza igifurumba. Ni igifurumba bara amafaranga menshi. Mu Nzove hari bahashiri butangwe n'abayobozi ba Skol bababwira ngo abayobozi ba Sport umujyi murimo gusinyisha mwakire nyamuneka natwe tugira ibuye dushyiraho. Uze kunyimba amafaranga ntago ari mu masezerano bafitanye. Ntago yandi twavuze ubushize miliyoni 100. No. Na amafaranga Skol uruganda rwa Skol rwavuze ngo Rayon Sports yacu twaboneyemo umugisha mwatuburesinze abanyarwanda baratumenya inzoga iranywebwa Skol irindi zina mu Rwanda dukompete n'uruganda rukomeye mu Rwanda nshatse kutangaza izina dukompete narwo rwaratangiye mbere ariko kubera biciye muri Sport ibasha kuduha ijambo mu banyarwanda uruganda rubona umusaruro. Yego Aka kanya rero mu murongo murimo gusinyisha abakinnyi tugiye kwa amafaranga atari butangazwa umubare wayo muri envelope mubashe kugura umukinnyi wacu. Yes. Mugo rero bivuze ko basakena mu Nzove abaza ko bariyo muri bubibone mvuga ngo nyamuneka muze kwitabira Rayon Sports ibabone mu blessing mujye kwiya motivation ivuye ko itari yonyine ibabone mu mikino ya nyomuzi ko baduhanye dukina nta mufano hari. Rayon Sports tuyikumbuye mwese niyonka duhuriye mu Nzove tuyitere courage abakinnyi baguzwe tubabone abasinya amasezerano tubabone tuze kugira ngo ese abari kuvugwa nabaye buri uri hantu ku kibuga umenywa n'ibiri kuvugwa tuze kwigererayo twumve n'umwuka uri mu bayobozi ese haravugwa iki baduhishiye iki. So rero n'uwo mujyo turimo mbabwira ko saa 9:30 nibwo iri busubukure imyitozo mu Nzove. Murakoze cyane muze kubana natwe mvuga ngo mu gihe nubwo umutoza wungirije atarasinya nawe araza kuba hari. Nawe araza ko n'umwarabu araza kuba hari yakontorora umwuka umeze ute ese igihe kiri kujya mbere muri Sport njemo akore Sport uyu mwaka izarangwa n'abarabu we uruhu rwera we. Nukuvuga izajya ku kibuga cy'indege adversaire avuga ati ikipe iri mu mwarabu bro ibitinyitse niyo yabara waya ariko none yabikora bro mwarabu nagajya buri migozi imizirika. Mvuga ngo rero nakagaruka amakuru menshi turaza kuyamenya uto turi mu Nzove tuvuga ngo abasinye bari hehe urugo rwabo n'uruhe ese abongeye amasezerano bahagaze gute ese abayafite amasezerano nabo bitabira imyitozo twababwiye urutonde hejuru hari bahagaze gute nabo tuze kugira ngo dufite amakuru yizewe. Buri yuze kuba yegereye perezida wumva telefone isona ubona mugenzi we agent aho ngahari umenya ikijya mbere ni igiki. So rero mukanya tuze gura mu Nzove tumenya ngo ni ibiki bihari tuvuga ngo ese nk'abafana n'abakunzi ba Rayon twitega iki kwigiye gusohoka twitega iki. Ndabakumbuje rero muze ko muhari haravugwa byinshi abagiye kongera abatarongera byose murabimenya kuko mwahageze munabareba muri urwego rwabo muvuga ati si nguko tubona ari muhogo atawufunga nyamuneka uyobozi mwabereretse muberereke. So rero nakagaruka nayindi mu nyenyeri bare nagira ngo ikiganiro gitoya nze kubabwira ngo nzakora ikiganiro ejo mbabwira ngo twabonye ibiki ese amaso yacu atwereka iki cyizere ni ikihe nyamuneka muze kubana natwe. Aha ni mu nyenyeri bare Kagugu ukeneye service nziza n'ahandi wagana tugane rwose
igikoni cyiza, kontwari nziza, abaseriveri beza, parikingi nziza, ufite anniversaire, badishawa n'ibindi bitandukanye, gana Inyenyeri Bar tukwakire. Ni Kagugu werekeza ku muhanda ujye Tegisirwa cyangwa mu Gishoferi. Urabona ino rompuwe bubatse Kagugu neza hano hafi na Ribu. Ugikata neza iyo rompuwe turi munsi iyo rompuwe. Kuri jardin rompuwe neza mu marembo meza y'umweru n'ubururu. Cyapa kinini tukibona kikwereka ngo ikaze mu Inyenyeri Bar, dufite serivisi nziza. Turabakunda rero, muze kuba natwe, nimwe dukorera. Ngiye nakomeje kubashimira ibyo muri kwandi kubiha agaciro, kandi ngiye gushyiramo imbaraga amanywa nijoro, imvura igwa izuba riva, nshaka amakuru n'ohoze. Murakoze rero, nagira ngo mbaherezo agakereye igihe cyo ku makuru ahari, none tuze kubana neza, mvuga ngo mu Nzovu habereye ibiki, kugira ngo muze kubaza kumenya ngo ese none Rayon Sports ihagaze gute, two twayibonye, abasenguzi bayibonye, bagiye kuduha amakuru ameze gute. Muze kubana natwe. Ciao ciao. Ciao ciao.